Nongere mbasuze mbifurize komeza kugira ibihe byiza cyane mwebwe mwese dukomeje kugenda tubana hano kuri Talent TV Show ngira ngo uyu munsi twaganiriye gacya cyane twabonanye gacya cyane ariko intro zose twabonanye uyu munsi ngira ngo nimwe tuvuga ku kintu kijyanye na championa n'umukino wa Lyon Sport byose na APR Football Club byarangiye saga yabaye over match ntago igomba gukinwa ndetse yewe na shampiyona muri rusange juni ya gatandatu ni ya karindwi ni ya munani zose zamaze kuba zisubikwa itimirizi ko ari ibirarane bine kuri ekipe ya APR Football Club. Birumvikana murasanzwe mubizi ko aka kanya kuri Talent TV Show niyo kipe tugarukaho amasaha menshi cyane ibintu byinshi igihe kinini tugaruka kuri inyamukandagira mu kibuga kikasa imitutu. Uyu munsi aya masaha turi kuvugana ngira ngo wowe nkurikiye uherereye henshi hatandukanye aya masaha turimo turaganira byinshi bitandukanye tugiye kugaruka ku mushinga wa APR Football Club mu kiragano gishya cy'ubuyobozi bushya. You know hari abakinnyi benshi bari muri ekipi ya APR Football Club b'abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga bagomba gutandukana na ekipi ya APR Football Club muri bwa buryo bwiza bwo gukora proje ukabanza ukavanamo ibihanga byari bisanzwe bihari muri rusange. Tugiye kuganira aka kanya ku cyitwa proje ya 2027 ni proje ubwo ndavuga uhereye none kugeza 2027 akaba ari project ya ekipe ya APR Football Club bagomba gukora ikaba ari proje APR Football Club izaba yizeye success ku mugabane wa Afurika cyane cyane mu marushanwa mpuzamahanga. Muraza gutanga ibitekerezo byanyu muri commentaire ibitekerezo byanyu akenshi icyo mba nifuza muri commentaire nibyo hari ukuntu uba wumva ingingo imwe ku yindi tuba twagiye tuganiraho ariko nawe ushobora kutugezaho icyifuzo cyawe ukatubwira uti ubutaha muzaganire kuri ibi bintu tuzavuge kuri iki kintu runaka. Already ndi hano kugira ngo nkore iyo research ibyo munsaba byose mbibakorere. Tugiye kugaruka ku bakinnyi bamwe na bamwe b'abanyarwanda bagomba kuva muri ekipe ya APR Football Club bagereza umwanya abandi bagomba kuraninga project na cyane ko aka kanya imaze kugaragara ko hari abakinnyi bamwe na bamwe batakiri kuri level yo kuba ari abakinnyi bakinira APR Football Club. Ndabizi muri commentaire ufite abakinnyi benshi wifuza kubona muri APR Football Club, ufite abakinnyi benshi wifuza kubona bayisohokamo, ariko aka kanya icyo tuzagarukaho n'abakinnyi basohoka muri APR n'abakinnyi bayisohokamo yaba abakinnyi bano mu Rwanda ndetse n'abakinnyi b'abanyamahanga. You know ni ibintu byinshi bitandukanye. Ubushize twagarutse ku kijyanye no kuvuga ngo APR bo ndi nageze mu kiganiro already ntago turi buze gusubira inyuma. Kwa twagarutse kukiri ku kintu cyo kuvuga ngo APR Football Club yatandukana n'abanyamahanga yari ifite ndetse mbwira ko ari na gahunda n'imwe ihari yo gutandukana n'abanyamahanga bazaba basoje amasezerano yabo. Ubwo ni Tadeo Ruanga, Victor Mbaoma, Chukwemeka, Apam Asongbemor, witwa Pavel Nzira, abo banyamahanga bose bari muri APR ntagirutse bagomba gutangira kugenda bava muri APR Football Club. Ubwo uko ibikora gutyo niko babakinnyi bafite imyaka mikuru, imyaka migari, imyaka ihagije bambaoma batadeyo bagenda bagabanyuka na bapavera nzira APR Football Club igatangira kugenda nayo yubaka proje. Kuko urumva proje kuyubakira mu bantu bakuru nibyo hari abantu babahari bagomba gukuza abandi, ariko ibyo byose bisaba proje igenerwa kugira ngo ikintu runaka gikorwe mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Nibyo turi kugenda tuganiraho kugeza kuri uyu munota. So it's a project, ni proje abantu ubundi tugomba kwigiraho cyane, aho bakinnyi bakagenda nyine abona ari nkubwiye bakuru urumva bakavamo muri rusange bagatangira gutanga umwanya agakorwa iyo proje ihereye kuri abo bakinnyi bakiri bato ngira ngo ibimenyetso byatanzwe byagaragaye ubwo APR Football Club yari iri ku isoko igura abakinnyi baye babayetranje baba ni nyine twita abanyamahanga yarabaguze mukinnyi yakuze uri mu myaka myinshi ndirici Modramte w'imyaka 27 w'umunyegana abandi bose bari under 23 24
iyo myaka bari munsi yabo muri proje yabo ngira ngo this time hari menshi bagiye kuvuga ngo muri commentary ngo banabuze ibyo mvuga ariko at least mba natekereje nkavuga ni ya reka nkubwire iki kintu uze kucyumva neza cyane byibura nawe wicare ubizi ngira ngo twabigarutseho inshuro nyinshi cyane ndetse n'imyaka myinshi n'iminsi ishize ni myinshi yaba kubitangazamakuru bikorera kuri murandasi za YouTube natwe mu gundi vuga twebwe mama radio atandukanye ama televiziyo atandukanye ama website atandukanye ubwo navuga ibinyamakuru byandika babigarutseho n'ubwa mbere bibaye equipe ya Apr Football Club yaratanze contract kumutoza igatanga contract y'imyaka itatu kumutoza ugiye kuyitoza. Yeah, it's for the first time. Nubwa mbere ariko nanone. Nubwa mbere Apr Football Club yaritangiye gusinyisha abakinnyi amasezerano y'imyaka itatu. It was for 2 years, 1 year, you know, ikaba ari umwaka nyine kaba ari n'imyaka ibiri umukinnyi azagasinya. Ariko abanyamahanga boss twabonye ba Dauda afite itatu. Richmond Ramt afite itatu, Arun Swan afite imyaka itatu yasinye, Mamadou Sy yasinye imyaka itatu, bandi baje, Ramini Ba afite imyaka itatu, bose nkubwiye bose b'abanyamahanga uzi Apr Football Club yasinyishije muri summer ya 2024, abo bose basinye amasezerano y'imyaka itatu. Mu gusinya amasezerano y'imyaka itatu, uwo byabanje kugorana ni Dauda, yabanje gukorana ku understanding how the project is ndetse yumva ko ari n'umukinnyi wari ukomeye n'ubundi abanyegana bakubwira ko batibaza impamvu n'imwe yaje gukina muri equipe APR, you know, Danamada urumva hari afite umupira ateye imbere to Demario umukinnyi avayo ahita agenda muri Elite Clubs urumva agenda mu makipe manini cyane yagutungurwa ko Petit arimo arazamuka muri ekipe ya Samaratex ya Mostata ekipe itwaye igikombe already beta batekereza ko umukinnyi agomba kujya hehe ku magabane w'uburayi niho agombaga guhita ajya yaje muri APR bamuganiriza umushinga uhari bamuganiriza buri kimwe cyose bamuganiriza ekipe ariko Rwanda Premier League kiri gukora iri kwangisha abanyamahanga champion y'u Rwanda nk'umungu umunyamahanga ashobora kwibaza already ba Dauda bageze mu Rwanda baje bahita bajya muri Sekafa bagiye muri Sekafa bahita baza bayde bategura imikino nyafurika makipe yari abayambere iwabo ya Champions League batombora Zam bakina game ebyiri za home and away bakina na Pyramid home and away already niyo mikino bakinye bakinye bo yonyine kuza rukamubwira ngo ukajya umwumvisha uburyo ari league iri attractive erega wenda akanyiganire iki ngiki nacyo nkigarukiyo mbere uko tujye kubakinnyi b'abanyarwanda n'ubundi bazava muri APR rekana nababwira iki kintu wenda niba n'abayobozi muri federasiyo batwumva bajya bacishamo bakatwumva abayobozi batandukanye mu nzego zitandukanye za sport zirebera umupira w'amaguru mu Rwanda batwumva inkubu ngumu nkanje umbwiye ngo nihe na umbaje ngo nihe nama nagira umuntu wifuza gushora imari mu mupira w'u Rwanda ni igisubizo kitagoranye namubwira nti niba amafaranga ye yabuze icyakoresha nayazane mu mupira w'u Rwanda niba amafaranga ye yabuze icyo ayakoresha akaba yumva amafaranga ari kumurya nayazane mu mupira mu Rwanda ashoremo aho ngaho niyo nama natanga ariko igisubizo cyoroshye nta muntu umwe wanagira inama yo gushora mu mupira w'u Rwanda atawuze urumva so ni gute uzabwira umunyamahanga mugenzi we urumva makipe amwe namwe akoresha abakinnyi bakomeye bayo kugira ngo bareshye abandi bakinnyi beza baze ubu niki ni ire jambo umunyamahanga akoresha areshya mugenzi we kuri uyu mupira amaguru mu Rwanda yakinnye champion yahoraga mu birarane yahoraga muki amatsikipe yacu ntagari icinga muri zo group stages za Champions League ntago bemeze gute mu buryo umwe cyangwa se ubundi ntago umupira wacu curuza APR kugerageza gutya gashaka aba bakinnyi iyo narebye ubona ko igura abakinnyi ntago yaguze abakinnyi iri kugurira champion y'u Rwanda irashaka kugaruka ku ruhando mpuzamahanga
ikaba ya ekipe yaryanaga ama ekipe yo mu Misiri yatinyaga Zamalek yamanukaga mu Misiri zije kurya bine ama ekipe ya za Ashanti Kotoko bazaga bazi ko baje kurya ibitego mu rwa nta muntu hava hari hawe fortress ariko mu minsi yashize nago byakundaga APR Football Club rero irashaka gukora icyo kintu gukora icyo kintu no kugura abantu bakinyi beza ugakora iki aba Dauda bakaza ugakora iyo proje ariko nanone abakinyi bagirwa na ligue bari gukinamo iyo ligue yoroshye stira abakinyi bagumya boroshye so mu bakinyi b'abanyamahanga nakubwiye rero bagomba kuva muri APR n'abana nongendara n'abasubiramo ni Pavel Nzira imyaka amasezerano ye zabarangiye ka there is no talks to extend his contract ari Tadeo Ruanga we yagakwe ko yaranagiye hari ba Pama Song Memorial yabuze kipe ari Bambauma bagomba kugenda bagashaka undi mo elite striker ugomba kuba hari agafutanya na Mamadusi abo ni abanyamahanga twabonye jo mundi umuvandimwe witwa twabonye umuvandimwe witwa twabonye uno mugabo twabonye nde twabonye ba kipire kura ba Bizimana Yannick tubona ba bande bagenda bamugunga baragenda ngo ni mu myaka yagiye banza baragenda you know so nibizagutungure at the end of the season abakinyi barimo kwitonda Arebaka bava muri ekipe ya APR Football Club uwo ni Baka so munyarwanda wa mbere nibizagutungure ubonye witwa Ndayishimiye Dieudonné Nzotanga agiye so umukinnyi wa kabiri w'umunyarwanda nibizagutangaze ubonye umwe mu badefenseri bakomeye ba APR agiye tigiye kumentioning izina ariko akazagenda atari umukinnyi urekwe na APR ari umukinnyi uguzwe hagati ya Clement na Yunus Watara nibizagutangaze ubonye izina ririmo Godwin Odibo afashe igikapu cye cyangwa APR Football Club bwo cyangwa APR Football Club bikamwe yatoke hano tugira ekipe nayo ni ya gisirikare ariko barwanira mu mazi urwego rwawe ugaragaza ibyo ukora byose urwego rwe gukina muri Marine bamwita Godwin Odibo agafata ku gikapu agaheka ava ishyoronge mu karere ka Rulindo nani mpamvu yo kwirwaza mu mujyi wa Kigali ahita yikatira amanuka Rubavu ajya gukina muri ekipe ya Marine ukabona amazina y'abakinnyi batandukanye b'abanyarwanda bamwe na bamwe nabikubwiye abapaveri bakagenda bona abanyamahanga aba ba muzungu ugasanga urwego rwabo rwanze baravuye muri APR ugasanga aba ba Arsene nabo baragiye kuko ni projet igiye kuba kuko urumva APR ateganya kugura mu right back w'umunyamahanga umukinnyi ukina kuri kabiri w'umunyamahanga kuko umutoza Darikonovic yavuze ati ni kwa kundi nyine nta kiri mu nzu kibura umumaro kankoreshe byiringiro Gilbert ariko byiringiro Gilbert sumo right back njyewe nifuza ayo ni amagambo y'umutoza Darikonovic APR umuntu yagerageje gusinyisha uwitwa Keita Ibrahima ukina ekipe ya TP Mazembe biranga umuvandimwe rero Ibrahima Keita na APR kubwira ko itarakura ya maso nubwo afite amasezerano asa n'aharemere muri ekipe ya TP Mazembe Engelbert ariko APR Football Club ikubwira ko ikiri ready ndetse ikumva ko inagomba kuba yanasinyisha umukinnyi igihe cyose yaba ari available ku isoko abo bakubwira ngo APR ntigeze igura umukinnyi ufite amasezerano abo ni abantu nyine bashaka twese turi kuri YouTube twese turashaka umugati urumva twese turashaka umugati ubona kubwira ngo ekipe na ya APR ntabwo igeze igura amasezerano ariko akaba atagusobanura uburyo yishye amasezerano wenda ya Dauda muri Samartex ntakubwira uburyo yishye amasezerano ya Rino Swane muri Jaraf ibintu nk'ibyo na uburyo APR yaguze amasezerano muri wa Court Kings ya Mamadusi ibyo ubusanga nyine ni ya magambo y'abantu badafite n'ikintu ashingiyeho you know
ni amagambo y'abantu bashaka kurya amafaranga nyine twese turimo turaha ariko duhahe mu buryo bugaragara kandi mu buryo bwiza you know so uyitwa Ibrahima Gueto afite imyaka 22 akaba ari umunya Mauritania Mazembe yamuguze mukuye muri Nouadhibou we yamukuye akaba afite amasezerano ngira ngo kugeza 2026 ari gukina ikipe ya TP Mazembe akaba afite agaciro k'ibihumbi 150 by'idolari amasezerano ye ararangira mu mpeshyi mwaka utaha 2025 itimini ziko ashobora no kuboneka ari free Apre Football Club ntihirwe igura amasezerano ye igatanga recruitment fee amafaranga yo guhereza umukinnyi ubwo ako ngo iyo niyo umuntu wo mushinga uhari abo niyo bakinnyi Apre Football Club iteganya gutandukana nabo biyongera ubwo ni Chideni Odibo kwitonda Rebaka nzotanga n'abandi batandukanye barimo babarisene rwego ruwa nirutazamuka abanyarwanda bari kuzamura rwego bagoma guhita baza bagakina bazahita abo bagenda muri rusange so nuko ibintu bimeze komeza ugire ibihe byiza ugire Imana nakurinde aho uri hose Imana igufashe ndetse mu byukora byose guhereza amahirwe kandi nawe ukore cyane byose bizakunda Imana ibarinde.